Mana amahoro ikambwira ngo mbabwire ngo musenge, ngo musengere abana banyu. Mana amahoro ikongera ikambwira ngo mureke ubwibone, mureke kwibona, kuko Imana ntabwo izabatabara. Harimo abantu b'ubwibone abasenga. Imana ikambwira ngo mugende mubasengere, mugende musengere bene wanyu bose, mubasengere, nanjye ndakomeza kubasengera. Ni mu izina rya Yesu rero, komeza kugira neza Kristo, komeze kubarengera, komeze kubashyigikira cyane, komeze kubahagararaho, komeze ubane nabo cyane. Imana y'amahoro ishimwe. Ndiho ndabona mutahuka, ndiho ndabona mutahuka, nkabona imodoka nyinshi zitahuka. Imana y'amahoro ikambwira ngo igiye kubagirira neza, ngo Imana ije kubagirira neza, kandi Imana ije kubahagararaho. Imana yongera abubakiye, Imana yongera abashyigikiye, Imana yabashubije mu gihugu cyanyu. Yesu nashimwe cyane, kuko mwagize gute? Mwakiranutse. Imana ishimwe cyane. Mukomeze musenge, mushyireho umwete. Nakomeje kumva ijwi rimbwira nijoro ngo Abanyamurenge ndabarengeye, Abanyamurenge ndabacyuye, Abanyamurenge mbashubije mu gihugu cyanyu mu izina rya Yesu. Rero Databuje, ndakwinginze cyane ngo ukomeze kubajyaneza kandi ubarengere. Imana amahoro ibahe umugisha. Reka mbahe message zanyu rero. Mbwiye ngo mbabwire ngo igiye kubarengera. Yesu ushimwe. Imana amahoro irambwira ngo igiye kubarengera, kandi Imana hari ibintu ije gusenya mu izina rya Yesu, ibyiyoberanya mu izina rya Yesu, ibyishyira hejuru, ibyo byose Imana ije gusenya mu izina rya Yesu. Imana ije gukora inkike z'ikuzimu, Imana ije gukuraho inama zibera ikuzimu, Imana ije gukuraho ibyo byose, imiraga n'imiyaga n'imize. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo musenge, niyo mpamvu nkunda kubabwira ngo mube maso, mube maso, kuko ntimuzi isaha n'igihe. Mu izina rya Yesu mube maso, mukomeze musenge. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana amahoro ije kubagirira neza, kandi ikiruta byose Imana ije kubarengera. Iyo wizeye byose Imana irabikora. Muhumure rero, nawe ukirwaye, nawe kibabajwe, ariko nzi ko abenshi bakize barampamagara bakambwira ati twarakize, Imana iguhe umugisha. Ndizera rero ko nawe utarakira, humura hamwe no kwizera, senga Imana, kandi ikindi wature neza, wiyeze imbere y'Imana, kuko iby'uyu mugabo twakurikiye n'impanguhe, n'impanguhe. Nta kindi gusaba rero, ntigusaba ubutunzi, ntigusaba amafaranga, ntigusaba inka, ahubwo icya mbere ni umutima umenetse w'imbabazi, ugatinya Imana cyane, ukatura ukayisaba imbabazi kugira ngo nayo ize igusubirize ibyifuzo by'uburwayi ukire mu izina rya Yesu, igusubirize ibyifuzo by'ubuzima. Niyo mpamvu rero nkunda kubabwira ngo nkunda gusengera abantu batuye, nkunda gusengera abantu bihannye, nkunda gusengera abantu bizera, kuko abo ngabo iyo nsenganye nabo ni ukuri mba numva nishimiye ko ibyifuzo byabo bigomba gusubizwa. Imana amahoro rero ibahe umugisha. Ngiye kubasengera. Emana we, Yesu we, ingoma yawe niyamamare. Aho muherereye hose, abari hirya no hino ku isi, impande enye zose, abashobora kubana natwe ndetse nawe uzadukurikira, mwese tubifurije kugira ibihe byiza bitangwa na Nyagasani Uwiteka. Imana nabagirire neza cyane. Hanyuma uyu munsi twongeye kugira ibyishimo bisaga, kuko twongeye kubana n'umukozi w'Imana kandi uhagaze neza mu bihe nk'ibi ngibi. Imana ikeneye ko duhagarara, kandi tugahagarara dushikamye, tudatsinzwe n'umwanzi, tudatsinzwe n'umuriganya, tudatsinzwe n'icyaha, ahubwo Umwuka Wera akaba ari we utwiyoborera ibihe byose. Uraho neza, mukozi w'Imana? Muraho neza. Yesu nashimwe cyane. Ese ahimbaza. Amakuru y'iminsi? Amakuru turaho, ni ibisanzwe, nta gikuba cyacitse. Nta gikuba cyacitse, Imana amahoro ihabwa icyubahiro. Ikigaragara umeze neza, uratemba itoto, uri umugabo hano rwose. Imana iguhereze umugisha. Reka usuhuze abakunzi b'Imana Irahari TV, kandi unabibwire, kuko hari benshi tugenda tubona batari bakuzi. Murakoze, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Amazina yanjye nitwa Mugabe Eric, itorero ryanjye ni ADEPR, iwacu ni mu Ntara y'Iburasirazuba. Aho ndi mbarizwa ubu ncumbitse ni i Remera. Gakondo rero ni mu gihugu cyo mu ijuru, niho mparanira. Nawe ndakwifuriza kuba ariho uharanira. Imana ibahe umugisha. Amen, urakoze cyane. Uti gakondo iri mu ijuru, ndakwifuriza kuba nawe ariho waharanira. Ubwami bw'Imana rero buratwaranirwa, kandi intwarane zibigishwamo imbaraga. Imana yo mu ijuru idufashe cyane kandi izaduhe kurangiza neza. Umuririmbyi yaravuze ngo: "Urampe kurangiza neza, sinzasige mu inkuru mbi imusozi." Turashaka kuzagira inkuru nziza kandi izaduherekeza, kandi turabyizeye cyane. Reka ngusabe kugira ngo usenge Imana, ubundi dutangire inyigisho zacu z'uyu munsi. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Imana Data, Imana y'urukundo, Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa, turagushimye cyane mu izina rya Yesu. Tugushimiye ko uyu munsi byemeye ko tuvuga, tugushimiye ko uyu munsi wabanye natwe, tugushimiye ko uyu munsi warenze bene Data bose abari mu mpande enye z'igihugu ndetse n'abari hanze yacyo, ndetse n'abandi bose Kirisito bari mu gihugu cyacu cy'isi, isi yacu. Abo bose ndagushimiye ko wabagiriye neza. Ngaho rero komeza kubana nabo, kandi ikiruta byose ubagirire neza, bakugiriraho umugisha. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa. Niyo mpamvu twagukurikiye, kuko utazaduhemuka, utazaduhemuka, ntujya uhemuka. Twakurikiye abantu baraduhemukira kenshi, twizera abantu baraduhemukira, ariko we twizeye ko utajya uhemuka. Urakoze kuko uri Imana yo kumva, urakoze kuko uri Imana yo kutugira neza. Tugusabye bike, ariko ibyo ubona bidukwiriye, bya bindi byatuma Kirisito tutava iruhande rwawe, bya bindi byatuma tutakuvaho, ahubwo tukakunambaho kuko watugiriye neza. Ibyo ngibyo ari byo twihera dusenze twizeye mu izina ryawe ryera, amen. Imana y'ukuri, komeza kunyobora, urancishe mu nzira iwe yo gukora ibyo ushaka. Mwami, kubaho ntagufite bintera ubwoba n'amaganya, ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba. Mwami, kubaho ntagufite bintera ubwoba n'amaganya, ndetse byabasha kungeza no mu rupfu vuba. Ibyiza mbona ni cyayiwe kwizera Umwami Yesu no guhora ngendera mu nzira ye ntunganye. Nawe yemeye kujya ndi ndetse no kunyobora neza, nibesha no kwinjira vuba mu mahoro ye. Nawe yemeye kujya ndinda ndetse no kunyobora neza. No kwinjira vuba mu mahoro ye. Ubu urugendo mfite Ayiwe, n'urwo kujya mu ijuru, Umukiza niyari, nanjye nkwiye kujyayo, kandi umunsi nzaba ngezeyo nzamuhimbazanye ibyishimo, nzanezezwa n'uko niwe wanguza amaraso. Kandi Yesu ushimwe. umunsi nzaba ngezeyo nzamuhimbazanye ibyishimo, nzanezezwa n'uko niwe wanguza amaraso. Amina. Amen. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Indirimbo ni nziza, ndayikunda cyane, ngo nzamuhimbazanye ibyishimo kuko ariwe wanguze amaraso ye. Imana ishimwe cyane. Amen. Nagira ngo rero tumaze kuririmba iyi ndirimbo, turebe muri Zaburi igice ni 1, umurongo wa 1, udusomere mu izina rya Yesu. Reka dusome mu izina rya Yesu Kirisito. Yego. Igice cya cya mbere. mbere. Hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Amina. Ihangane gato, ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Inshuti yanjye nteze amatwi, inshuti yanjye nkurikiye, ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi. Komeza. Ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Ntahagarare mu nzira y'abanyabyaha. Ntiyicarane n'abakungu. Ntiyicarane n'abakobanyi. Yesu ushimwe. Amena. Yo, haleluya! Ndumva nezerewe Imana, ndumva mfite ibyiringiro byo kubwira abantu ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagarare mu nzira z'abanyabyaha, ngo uwo nguwo. Komeza hepfo twumve. Imana ishimwe cyane. Ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yibwira. Ahubwo amategeko y'Uwiteka ngo niyo yibwira. Imana ishimwe cyane. Niyo yishimira. Niyo yishimira. Niyo yishimira, kandi amategeko ye niyo yibwira ku Kandi manywa na amategeko ye niyo yibwira ku manywa na nijoro. Imana itugirire neza. nijoro. Amena. Yesu ashimwe cyane. Inshuti zanjye nkunda kandi tubana umunsi ku wundi, Imana y'amahoro bampera umugisha. Ijambo ritubwiye neza ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, unahagarare mu nzira z'abanyabyaha. Yesu ushimwe cyane. Komeza hepfo. Uwazahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi. Amen. Ihangane gato. Yego. Yesu nashimwe cyane. Amen. Ngo uwo nguwo, uwo udahagarara mu nzira z'abanyabyaha, nticarane n'abakobanyi, ngo uwo nguwo azahanwa n'igiti giteye ku mugezi. Amina, haleluya. Amena. Hahora habobereye, hahora hasa neza. Mbese uhateye igiti aho hantu amazi amanukira, igiti cyaho gihora gisa neza. Yesu nashimwe cyane. Amen. Igiti cyaho gihora gisa neza, gihora ari igiti cyiza gifite ibibabi bitoshye. Rero niko uwo muntu ameze. Imana ishimwe cyane. Mbese ngo uwo nguwo azahanwa n'igiti giteye ku mugezi, ngo kandi amababi yacyo ntabwo ajya yuma. Yesu nashimwe cyane. Mana y'amahoro, tugirire neza. Mana y'amahoro, idushyire aho hantu, dukomeze dutohe, dukomeze. Yesu ushimwe cyane, Yesu ushimwe. Komeza gatoya dusomere hepfo yaho wumve ukuntu havuga. Cyera imbuto zacyo igihe cyacyo. Ngo cyera imbuto zacyo mu gihe cyacyo. Imana itugirire neza. Yesu nashimwe cyane. Imana itugirire neza. Yesu ashimwe. Buriya dukwiye kwera imbuto z'abihannye, dukwiriye kwera. Hari umuntu nigeze nsengera, namubwiye nti: "Nyamuneka ndagira ngo werere umugabo wawe imbuto yanjye." Arambwira ati: "Ese umukozi w'Imana, turagira ngo nzere indimu cyangwa nzere amatunda?" Namubwiye ni: "Hoya, ntuzere imbuto zikwiriye abihannye." Inshuti zanjye rero, uwo nguwo azahanwa n'igiti giteye ku mugezi, amababi yacyo ntabwo ajya yuma. Yesu ushimwe, komeza. Mana y'amahoro batugirire neza. Ibibabi byacyo ntibyuma. Ngo ibibabi byacyo ntabwo Icyo byuma. azakora cyose kizamubera cyiza. Amina, haleluya. Ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Yesu ashimwe cyane. Ababi ntibamera batyo. Ngo ariko ababi bo ntabwo bamera batyo. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Amen. Ngo ababi bo ntabwo bamera batyo. Umuntu ufite imigambi mibi ntamera atyo. Umuntu ufite ishyari ko mugenzi we abayeho neza ntamera gutyo. Umuntu ufite iyo migambi mibi yose, umuntu ufite kwifuza iby'undi, ntabwo amera gutyo. Ngo ariko ababi bo ntabwo bamera gutyo. Niyo mpamvu ababi batazashyikira ubwiza bw'Imana. Niyo mpamvu ababi muri biriya bihe by'amakuba batazatabarwa. Ngo ariko bamera batyo bo, ngo ariko ababi bo ntabwo bamera batyo. Komeza. Ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Ngo ahubwo bahwana n'umurama utumurwa n'umuyaga. Imana itugirire neza cyane. Nicyo gituma ababi bazatsindwa mu gihe umunsi w'amateka. Umunsi w'amateka. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngo nicyo gituma ababi bazatsindwa umunsi w'amateka. Yesu ashimwe cyane. Nicyo gituma ababi bazatsindwa umunsi w'amateka. Komeza hepfo gatoya. N'abanyabyaha bazatsindwa iteraniro ry'abakiranutsi. Ngo n'abanyabyaha bazatsindwa mu iteraniro ry'abakiranutsi. Ry'abakiranutsi. Imana tugire neza. Kuko Uwiteka azi inzira y'abakiranutsi. Kuko Uwiteka Yesu shimwe. Ariko inzira y'ababi izarimbuka. Izarimbuka. Akire neza ijambo ry'Imana. Yesu ushimwe cyane. Inzira y'ababi ntabwo izwi, ariko inzira y'abakiranuka, Yesu ushimwe cyane, irazwi. Imana izatugirira neza. Nkunda kubwira abantu ngo mwayinambyeho, Imana yamuhoreje kutugirira neza. Niyo mpamvu Imana ihagurukiye kugira neza Abanyamurenge mu izina rya Yesu. Niyo mpamvu Imana ihagurukiye Abanyamurenge, irebye umubabaro wabo, ireba agahinda kabo, ariko irongeye ibagarutseho yo kabyara. Mbonye batahuka. Imana amahoro ibagirire neza. Amen. Imana amahoro bashyigikire abari hirya no hino. Mbazaniye ihumure ribabwira ngo nimukomere mu maso. Kandi Imana y'amahoro ibagirire neza. Imana igiye kubatabara, Imana y'amahoro igiye kubarengera. Uwiteka yambwiye ngo mbabwire ngo Imana ije kubagirira neza, kandi Imana ije kubahagararaho. Imana yongera abubakiye, Imana yongera abashyigikiye, Imana ibashubije mu gihugu cyanyu. Yesu nashimwe cyane, kuko mwagize gute? Mwakiranutse. Imana ishimwe cyane. Mukomeze musenge, mushyireho umwete. Akomeje kumva ijwi rimbwira nijoro ngo: "Abanyamurenge ndabarengeye, Abanyamurenge ndabacyuye, Abanyamurenge mbashubije mu gihugu cyanyu mu izina rya Yesu." Rero Databuja, ndakwinginze cyane ngo ukomeze kubagira neza kandi ubarengere. Imana amahoro ibahe umugisha. Reka mbahe message zanyu rero. Ariko ni abasenga, ntabwo ari bose. Kandi ngira ngo no mu ijambo ry'Imana murabyumvishije ko Imana izatabara abantu bayo, izatabara abakiranutsi. Ni abakiranutse rero, ni abo bakiranutse Imana aho muri mu bihugu bitandukanye, abasenga Imana mbafitiye message. Abanyamurenge mbafitiye message ko Imana y'amahoro igiye kubagirira neza, igiye kubahindurira amateka, igiye yongeye bagarutseho. Abantu musenga, mukomeze musenge, kuko Imana y'amahoro igiye kubatabara. Imana ishimwe cyane. Imana y'amahoro igiye kubagira neza, Imana y'amahoro yongeye bagarutseho. Ariko ngo mube maso, mukomeze musenge kugira ngo Imana y'amahoro izabacyure amahoro, ibasubize mu gihugu cyanyu. Imana ibahe umugisha. Abantu basenga rero, buriya mpamya neza ntashidikanya ko tuzatabarwa. Niyo mpamvu Imana mu gihugu cyo mu ijuru igiye gutabara Abanyamurenge. Imana ngo yarebye akababaro kabo, yabinyeretse, mbona amarira yabo, nyereka amarira yabo, nyereka ukuntu bifuza igihugu cyabo, nyereka mbese. Imana amahoro irambwira ngo mbabwire ngo nimuhumure kandi mukomere, kandi muhumure kandi muhumurizanye. Kandi musenge cyane, n'abatazi gusenga mubigishe gusenga, mubabwirize ubutumwa bwiza ko ari Imana yanyu igira neza. Imana yanyu igiye kubatabara, Imana mwakurikiye nije kubarengera, Imana mwasenze nije kubagirira neza, Imana mwasenze nigiye kongera kububakira, Imana mwasenze niyo yongeye itebutse igatabara aho rukomeye. Wareba ukabona nta nzira, ukibaza se nzahera, nzaguma ahangaha, nzabigenza gute? Ariko hari ibyiringiro byo gutabarwa. Ndagira ngo mbabwire ko Imana y'amahoro yambwiye ngo mbabwire ngo irabatabaye, hari ibyiringiro byo gutabarwa. Kandi Imana ibashubije ibyanyu mwanyazwe. Imana y'amahoro ibashubije ibyanyu mwanyazwe. Mukomere, mugumye ku rufatiro, ni ukuri mukomeze musenge cyane. Amakuru mbazaniye nuko Imana igiye kubagirira neza. Ndiho ndabona Imana y'amahoro ikambwira ngo mbabwire ngo musenge, ngo musengere abana banyu. Imana y'amahoro ikongera ikambwira ngo mureke ubwibone, mureke kwibona, kuko Imana ntabwo izabatabara. Harimo abantu b'ubwibone. Abasenga, Imana ikambwira ngo mugende mubasengere, mugende musengere bene wanyu bose, mubasengere, nanjye ndakomeza kubasengera mu izina rya Yesu. Rero komeza kugira neza Kristo, komeze kubarengera, komeze kubashyigikira cyane, komeze kubahagararaho, komeze ubane nabo cyane. Imana y'amahoro ishimwe. Ndiho ndabona mutahuka, ndiho ndabona mutahuka, nkabona imodoka nyinshi zitahuka. Imana y'amahoro ikambwira ngo igiye kubagirira neza. Imana y'amahoro ikambwira ngo iremye undi munezero. Imana y'amahoro ikambwira ngo iremye ibindi bishya muri mwebwe. Imana y'amahoro ikambwira ngo babwire ngo nimwigishe umuto n'umukuru gusenga, ngo n'abatansobanukirwe bansobanukirwe, kuko ndi Imana yanyu itebuka igatabaraho rukomeye. Imana yacu ishimwe cyane. Buriya rero iyo uri mu gihugu cyawe, nk'uko nanjye ndi mu gihugu cyanjye, umuntu wese yifuza ko yaba mu gihugu cye. Bantu mwahunze, bantu muremerewe n'amahanga, nimuhumure, gutabarwa kurahari, muhumure, ibyiringiro biracyahari. Mfite ikimenyetso kirenga kimwe. Nkunda kubabwira ngo nzana message, hari iziba zikakaye yego, ariko ntago n'izindi mba mbonye nabura kuzivuga. Imana yambwiye ngo mbwire abantu mwese muri mu buhungiro, Imana ngo igiye gushyiraho iherezo, kandi ngo mube maso musenge. Imana y'amahoro igiye gushyiraho iherezo. Imana yo kabyara ijya ihindura ibyanze guhinduka, igiye guhindura amateka, ibihugu bihindura amagambo, igiye guhindura amateka, abantu bahindura amagambo ku buzima bwanyu. Imana y'amahoro igiye guhindura amateka, igiye guhindura amateka. Ndabivuze mu izina, mbwira ngo mbabwire ngo igiye kubarengera. Yesu ushimwe. Imana y'amahoro irambwira ngo igiye kubarengera, kandi Imana hari ibintu ije gusenya mu izina rya Yesu, ibyiyoberanya mu izina rya Yesu, ibyishyira hejuru, ibyo byose Imana ije gusenya mu izina rya Yesu. Imana ije gukora inkike z'ikuzimu, Imana ije gukuraho inama zibera ikuzimu, Imana ije gukuraho ibyo byose, imiraga n'imiyaga n'imize. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu ngo musenge, niyo mpamvu nkunda kubabwira ngo mube maso, mube maso, kuko ntimuzi isaha n'igihe. Mu izina rya Yesu mube maso, mukomeze musenge. Ndagira ngo mbabwire ngo Imana y'amahoro ije kubagirira neza, kandi ikiruta byose Imana ije kubarengera. Amahoro ikambwira ngo irarebe ko mwameneshejwe, mugenda muraraguzwa, muraraguzwa. Imana y'amahoro ikambwira ngo niremye ubundi buzima. Imana yacu ushimwe. Imana y'amahoro ikambwira ngo irongeye irabibutse, irongeye irabibutse, irongeye ibahagazeho, irongeye ibahagazeho. Imana ikambwira ngo muririmbire ya korasi ivuga ngo aho data na mama batabaye, ngo arahabaye, Imana urandengera. Yesu ushimwe cyane. Yo warahabaye Imana, warahabaye, warahabaye Imana, warahabaye cya gihe aho data na mama mabatabaye, Warahabaye Mana, urandengera. Yesu ushimwe. Mana amahoro ikambwira ngo aho baso na basogokuru na baso wanyu batabaye, ngo aho imiryango yanyu itabaye, Yesu ushimwe cyane, ngo aho ibyo byose bitabaye, ngo aho ibyo byose bitabagezeho ngo bibahumurize, ngo kundi Imana yanyu ije kubahumuriza, ngo kandi indi Imana yanyu ibashubije, mbashubiza iwanyu aho muturuka. Mana amahoro ikambwira ngo ije kubarengera. Mana amahoro ikambwira ngo ije gukuraho intambara zose mu bihugu byose. Mana ije gukuraho intambara, Mana ije gukuraho intambara, Mana ije gusenya mu izina rya Yesu. Hari ibindi bishya, hari ibindi bishya, hari ibindi bishya Imana yacu iremye, hari ibindi bishya, hari ibindi bishyashya Imana yacu iremye. Urakoze, urakarama kuko ugize ibindi bishya uremye. Ndasenze ndizeye, ni mu izina ryawe ryera, amen. Ndiho ndasengera. Hari n'abantu bagiye bampa ibyifuzo bitandukanye, abantu barwaye, abafite ibyifuzo by'ubuzima. Ndumva benshi baragiye bambwira ko hari icyo Imana yakoze. Imana ishimwe cyane. Ndacyasenga rero, ntabwo ntuje gusenga, ndacyasengera abarwayi. Abarwaye muhumure, Imana amahoro yambwiye ngo igiye kubakiza. Imana iraje gukuraho uburwayi, nuko muhumure, musenge, mujye mwizera. Kwizera nicyo cya mbere. Iyo wizeye byose Imana irabikora. Muhumure rero, nawe ukirwaye, nawe kibabajwe, ariko nzi ko abenshi bakize, barampamagara bakambwira ati: "Twarakize, Imana iguhe umugisha." Ndizera rero ko nawe utarakira, humura, hamwe no kwizera senga Imana. Kandi ikindi, wature neza, wiyeze imbere y'Imana, kuko iby'uyu mugabo twakurikiye n'impanguhe, n'impanguhe, nta kindi gusaba rero. Ntigusaba ubutunzi, ntigusaba amafaranga, ntigusaba inka, ahubwo icya mbere ni umutima umenetse w'imbabazi, ugatinya Imana cyane, ukatura, ukayisaba imbabazi kugira ngo nayo ize igusubirize ibyifuzo by'uburwayi, ukire mu izina rya Yesu, igusubirize ibyifuzo by'ubuzima. Niyo mpamvu rero nkunda kubabwira ngo nkunda gusengera abantu batuye, nkunda gusengera abantu bihannye, nkunda gusengera abantu bizera, kuko abo ngabo iyo nsenganye nabo, ni ukuri mba numva nishimiye ko ibyifuzo byabo bigomba gusubizwa. Imana amahoro rero ibaha umugisha. Ngiye kubasengera, nsengera ingo, abantu bubatse ingo mbasengera, nsengera n'abasore batari bubaka, nsengera n'abakobwa batarubaka, kugira ngo Imana y'amahoro ibagirire neza. Reka rero dusenge mu izina rya Yesu. Wowe waba unkurikiye, ushobora kumva umugongo wanze, ushobora kumva mu nda hanze, ushobora kumva diyabete yanze, ushobora kumva uburwayi ufite ubwo ari bwo bwose bwanze, ariko tugiye gusenga Imana kugira ngo Imana mu gihugu cyo mu ijuru itange umugisha, kandi kugereho igukize, kandi kugereho ikubakire, kandi kugereho igukomereze urugo niba urufite. Reka rero dusenge mu izina rya Yesu. Mana nziza, Imana y'urukundo, Imana ishoboye byose, Kirisito mwiza, ntushoboye ikintu kimwe, ahubwo ushoboye byose. Mu izina rya Yesu Kristo nsengeye abarwayi, bahagarareho cyane, ubakize Mwami, bambike imbaraga, bagire neza, bakugireho umugisha. Uri Imana yo kwizerwa, uri Imana yo kwiringirwa. Ngaho rurukira ku bana nabo, barinda, ubagirire neza mu izina rya Yesu Kirisito. Ndasenze, nsengeye abakobwa batarubaka. Mwami, ndakwinginze ngo ubahe ingo, niwe utanga ingo z'umugisha, niwe utanga abagabo b'umugisha. Mu izina rya Yesu ndabasengeye. Nsengeye abasore, Mwami, niwe utanga Kirisito, niwe utanga abakobwa basenze bakumenye. Ndakwinginze ngo baremere abafasha babakwiye. Ndakwinginze Kirisito ngo duhagarareho cyane, utugire neza, tukugireho umugisha mu izina rya Yesu. Rero ndasenze, nsengeye n'abubatse, abo bose ngo bagirire neza, ubambike imbaraga, ubagire neza, bakugireho umugisha. Kirisito mwiza rero, komeza gutanga icyizere mu bawe, komeza gutanga icyizere mu bakwiringiye, komeza gutanga icyizere cyo kuzabagirira neza. Ariko bitari kera, Kirisito, ndakwinginze ngo n'ubu ngubu wabagirira neza, ugashyiraho iherezo ku buzima bwabo, ugashyiraho iherezo ryiza. Urakoze rero kuko ubyumvishije, urakoze kuko uturengeye, urakoze kuko udutabaye, urakoze kuko utwubakiye, urakoze. Urakoze kuko dukirije uburwayi. Byose mbisenze nizeye, ni mu izina ryawe ryera, amen. Imana ihabwa icyubahiro kubw'imirimo n'ibitangaza biri kugenda ikora. Hahirwa abayiringira, Ni ukuri. kandi nayo ikababera ibyiringiro. Amen. Ni ukuri ndafashijwe cyane, kandi ndizeye ndashidikanya ko nk'uko ibivuze izanabisohoza. Izabisohoza. Izabisohoza mu izina rya Yesu. Izabisohoza. Nta jambo na rimwe Imana ijya ivuga ngo rihere. Oya, ntaryo. Nta na rimwe rwose. Nta na rimwe. Ikindi rero, reka nsenge mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ibagirire neza, Imana y'amahoro ibakomereze amasezerano, kandi mukomeze musenge kugira ngo Imana itugire neza. Reka dusengere mu izina rya Yesu, dusengere gutahuka kwanyu. Nimero yanjye rero ni iriya, ni 0788969741, 0788969741. Yesu abagire neza. Reka dusenge mu izina rya Yesu. Imana nziza, Imana y'urukundo, Imana yo kwizerwa, Imana yo kwiringirwa, ndagushimye cyane, ndaguhimbaje, kuko ababo bazi wabahagazeho. Kirisito mwiza, ukaba ugiye no kubagarura mu bihugu byabo bitandukanye, ukaba ugiye kubajyana neza bakakugiraho umugisha. Ngaho rero ngera utwibuke, ngera utugirire neza, utujyanye ngo dutabarwe. Mwami, twambika imbaraga zawe, tujye neza tukugiraho umugisha. Ngaho rero turasenze ko ubikoze, turasenze turizeye, byose ni mu izina ryawe ryera, amen. Urakoze cyane. Imana y'amahoro iguhereze umugisha kandi iguhereze umugisha mwinshi. Hanyuma rero utarakora subscribe, ukora subscribe, ukore share ndetse na comment. Uwiteka Imana araguha umugisha. Niba ushaka kudusangiza ubuhamya cyangwa se ubutumwa bwiza, nimero urayibona y'Imana Irahari TV ni Rwanda 60 hafi aho ngaho. Waduhamagara ukadusangiza, ntacyo bitwaye, ubwami bw'Imana bukamamara. Umukozi w'Imana, urakoze cyane. Imana y'amahoro.